Natekereza yabishoboje ariko nakubeshye nari maze kumwibagirwa kubera ibintu bya Ange n'ibintu byabaye muri famiye. Ese Bruno, ibyo wambwiye kare wabikomeje? Of course I do. Muziranenge, nanjye ndagukunda kandi cyane. Ubyizere kandi ntabwo ari bya bindi byaba abantu babona batengujwe mu rukundo bagahita bihutira gukunda kugira ngo wenda wibagize ababa babaje. Ntabwo ari byo. Kuri iyi nshuro ndizeriye kandi cyane, niyemeje kukwitaho umwanya wose wataye narawubonaga, ariko nuko nari narisobanukirwa neza ngo menye neza inzira yo kunyuramo. Ubu Ange ni page yahise, ubu ngubu nahinduye iyindi page nshyashya, kandi iyo page nshyashya ni wowe. Nyine nanjye nzakuba hafi kuko urukundo ngukunda. Nyine nakubwiye ko nta definition rufite, sibyo? Nzakuba hafi ngukunde kandi bimviye ku mutima. Ubwo nari ndi mu ngando naje guhura n'akana k'agakobwa keza, turaganira za brage zanjye nawe urabizi ruba ndakoze yabara nka tera injuga fresh kajyaho turanakundana pe. Ubwo noneho nako karankundira bicamo neza. Ubwo ingando zirarangira turataha, haciye nk'ibyumweru bibiri antumira mu kirori, afite ikirori n'abanyeshuri biganye byo gusezeranaho n'iki, ati ndashaka kuzabuhari nk'umupata na wanyine nawe urabyumva. Ndabyumva, mwari mwakundanye tu, hanyuma si byaje kuba bibi gutera. Umuhungu nanjye akarenge ndakoza. Ebana nimuhanga mbagezeyo. Turaryoshya ibintu byose byari sawa. Ubwo nyine mu mpera tuza gukubagana nyine turaryamana. Birarangira nyine ndataha nawaguma aho ngaho. Ubu hashize nk'icyumweru nibwo nagiye kumva ngo barambwiye ngo namuteye inda, bari kumbaza no mu rugo aho dutuye n'iki. Ntangira kugira ubwoba, nkoraho amatelefone n'iki byose, kuko numvaga ko nimubwira mu rugo akaza azabibwira mama byose. Kandi numvaga mama rwose atari tayari yo kwakira, ko nanjye n'uburyo asanzwe nzi ko noneho byageze naho ntera inda abakobwa. Gusa naje gutungurwa n'uko nyuma yaho nagiye kubona mbona yahageze. Sinzi ngo yahabwiwe nande, sinzi ngo fone wari warayikuyeho. Byose ni nabikuyeho. Ubwo nyine nk'uko nabitekerezaga ko byagenze byose abibwira mama. Mama nawe uramuzi rero, yahise amufata nyine amushyira mu rugo.
twabayeho turwana tutumvikana ibintu hano mu rugo byarazambye ariko bitewe n'uburyo mama yamufataga n'inama yangiraga nanjye mfata umwanzuro wo guhinduka nemera kuzuza inshingano zose nk'umugabo mu rugo n'urukundo namukundaga rugenda rwiyongera pe muhitamo bana nk'umugore n'umugabo mama urumva yagukundira wapi yafashe icyumba cye nyine nanjye mfata icyanjye ariko ibindi byose twaruzuzanyaga muri rusange hanyuma se biza kugenda gute haje gucaho igitondo kimwe bucya anje yagiye asigaye yanditse ibaruwa badushimira ibyo twamukoreye ibyo twamufashe n'iki ariko yandikamo uko ubuzima yarabayemo hano bwose ari ikinyoma kindi atari iyanjye yaje hano twitaza kuba hano inda twita atari iyawe ako narakubeshye nubu byarangoye kubyakira ko njye naramukundaga cyane ubwo rero nibyo byatumye mfata icyumba yararagamo basi wenda ngo njye mbasha kumwibuka no kwakira ibyo bihe ndimo kuko ntabwo byari binyoroheye ndumva ari isitori ndende pe ako reka nkubwire anje akubereye umwana mwiza kuko ntabwo ari buri mukobwa wese washobora kwatura ngo akubwire ngo ibi byose narakubeshyaga inda ntabwo ari iyawe warayemeye ushobora kuza hano akayigushyiraho mpaka ako yabaye umwana mwiza buri ku ruhande rumwe n'ubwo yababeshye iyaba ari undi yari kuguma aho ngaho akayikugerekaho tu ukaba se w'umwana mpaka kandi pole sano warababaye birumvikana kuva ari n'ubwa mbere wari ukunze warakomeretse akihangane bizashira ubwo nyine ubyikuremo umwikuremo ukomeze ubuzima tu ubundi wazikundiye ka muziranenge ko muziranenge biza gukunda kuva kera yakwiziritse busha urazamukunze uriya mwana ko ntari buto cyane na karisi akira kandi muri saro akikundiye muziranenge muziranenge arahari aragukunda kuva kera turabizi yariziritse hanze kukuvaho cyane ntakubeshye ubu nanjye ndabona amaze kwisobanukirwa muziranenge yamfashije gusobanukirwa neza n'urukundo icyo ari cyo ubwo rero najya ngo nanjye mfate umwanya nkereke ko igihe yataye kitapfuye ubusa ni kenshi muziranenge yagiye yitanga akavunda muziranenge aragukunda ariko wenda simwiteho ubu gahunda mfite naomie namaze gusobanukirwa n'urukundo icyo ari cyo mama yakurakariye oya nta kibazo cy'ingenzi ni uko byakemutse kandi nagarutse mwaryohewe ndibabwiye mugeze hagati rero twe kuryoherwa n'ibyo Clementine yatetse ngo twibagirwe ijambo nyamukuru Clementine
nagira ngo mbanze nshimire Clementine ariko nanamusaba imbabazi. Clementine narahubutse ntabwo nabanje gutekereza ku gikorwa nakoze gusa nkanashimira Keza. Keza yabaye intwari avugisha ukuri. Keza nawe ndabigushimira. Ikibazo mama Keza n'umwana yamuze twabiganiriyeho turumvikana cyane. Ndi rero bana banjye Bruno ngira ngo watega amatwi neza. Ikosa ntago rikosorwa irindi. Icyo kintu kizababeho kandi muzigire munagikora na rimwe. Njye mubanza mushishoze mumenye ukuri kw'ibyo mugiye gukora ibyo ari byo. Murumva? Mama reka ntugire ikibazo tumaze gukura ibyo turabizi. Azi kubimenya. Bruno. Naomie, what's wrong? Keza, do not keep coming, Israel.